Tugiye kurebera hamwe uburyo watwara imodoka ya otomatike, ni ukuvuga icyo twakwita nk'agace ka mbere, tugiye guhera kuri vitesi, uburyo washyiramo vitesi, uburyo wajya imbere, uburyo wajya inyuma, ese ukeneye kumenya ngo bikorwa bite? Ni ukuvuga ngo rero uko bikorwa, kurikirana uko bigenda bikorwa. Ni ukuvuga ngo tugiye guhera kuri vitesi, uburyo ushyiramo, ese iyo ushaka kujya imbere bigenda bite? Ese iyo ushaka kujya inyuma bigenda bite? Cyangwa se iyo ugeze mu bunyerere ubyitwaramo gute? Ni ukuvuga ngo rero ikintu cya mbere tugiye guheraho, iyo ugiye gushyiramo vitesi, ikintu cya mbere ubanza gukora, ukanda aka kantu uhagaze. Reka tubanze turebe, ese izi nyuguti zisobanura iki? Reka duhere ku nyuguti ya pa. Inyuguti ya pa bivuga parikingi. Parikingi uyikoresha ryari? Ni ukuvuga ngo parikingi uyikoresha mu gihe uhagaze uparitse. Iyi pa rero ubwo ivuga parikingi. Inyuguti ya eri. Eri bivuga rivanse. Ushaka kujya inyuma bivuga rivanse, uyikoresha ujya inyuma. Inyuguti ya na. Na bivuga puwemo, nta vitesi iba irimo. Twagiye ku nyuguti ya da. Inyuguti ya da bivuga depare, kujya imbere. Ni ukuvuga ngo ushaka kugenda ushyira muri da. Aha umubare kabiri. Umubare kabiri ukoreshwa ugeze ahantu hari ubunyerere bukabije. Ni ukuvuga ngo uramutse ugeze ahantu hari ubunyerere, ushyiramo kabiri, kimwe n'iyi eri icyo bivuze. Murakoze rero, tuzakomeza ubutaha, tugende turebera hamwe n'ibindi uko bikurikirana. Mwijeje ko yuko nukurikirana neza uzamenya imodoka ya otomatike uburyo bayitwaramo. Murakoze.